Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu ko urimo satani, ntabwo ari gusa. Dukunda dukenyereraho nta muntu uri kumbona se ndadutwaye ku muzigo ndanaweza ndaga ubu ngiye kuducomoka umuntu naduhejeje yeba wasigaye noneho ngiye kugenda neza ndaga. Umeze gute ariko mwana? Akose mwana nuko wabaye mwana umuntu w'umuji nemeraga w'umusitari mwana. Nuko ngo ko usigaye yarabaye mwana. Nta musitari akwakana mwana Ako mwana ntabwo nabyishimira. Yewe ubu turaserera njyewe urahandagira akantu mwana. Ase mwana ntabwo nakwifuza ko umusore nkawe mwiza gutyo wahinduka gutyo mwana uri kumwe mwana. Nta musore mwiza ibyo bivuze iki se mwana? Ibyo nta kintu bivuze mwana. Ahubwo mwana sacyo umuntu wagura tuno dukweto mwana iki n'iki njyewe noneho ibintu ko byagenda neza mwana. Kugura shaka y'umugati basi mwana zana hano nirebera tuno. Ntabwo nyine umwana ujya umugati mwana ahangaha harimo agafa rwose. Nase mwana utu dukweto ubundi uradushaka amangahe? Utu dukweto ndagasura ama 12 wakintu iki n'iki nawe urabibona. 12 ryose wagura ihene wakintu ukajya kuyagura inkweto. Urabona zino nkweto ubu zirankwirara. Nta n'ishashi uba wambaye ku inkweto zifunze mani. Ishasi se y'iki waruntu wowe ufite uruganda rukora inkweto ubundi boro. Ubwiza ute se mani? Ase ubundi zino nkweto bazikuye? Ibyo birakureba se. Ako se mani si ibyo nyine mani tuve mu bintu by'ibifuraga uve muri 12. 12 iyi ni ihene uri kumbwira ngo me wenda wayigura. Bitewe no kuntu hatajya nigora n'umuntu w'umurata nanjye. Si ubibona se? Urankaraga 8 wangu. Umunani amafaranga ngende mwana. N'ubundi waruntu nabonye uyikunda cyane ndagukubita desa y'ifari wawe. 200 yonyine y'ifari. 100 ikaba desa zana hano. Ibintu byahenze reka reka njyewe urumva ibyo bintu byabaho. Njyewe ifari ntabwo nkorera. Uretse mwana uyu muzigo urashaka amangahe ubundi utavuye mu urama 5000. Mvarunu ntabwo narenza sekisa yonyine y'amanyarwanda. Niba uyafata yakire niba utayafata fata inkweto. Yewe noneho njyewe ndikomereje mwana. Oshige ibintu wihanjye njyewe ubundi ushobora kuzaza. De akira demire se warunu. Demire 5. Aya sha sekisa. Ubu sekisa yo mu mujyi zagutunga mwana. Ubikore gutyo. Agenda rero. Wapi yamu. Genda sekisa genda niba utayemera genda. Aya yamu. Yamu n'ubundi. 200. 200. Wa. Wapi yo ntabwo. Inkweto zanjye zigiye he? We sisi, nta nkweto zanjye wabonyera? Ako se mwana, inkweto musize hano none mise ndubona. Abaswera noneho bamaze kunzengereza nimufata naho ndatamwica ndagasa. Nta handi ubaciye muri zino nzira, njye kumuhiga ndagasa. Ako mwana, inkweto zanjye koko. Mwana yanjye sha ubu koko nk'umuntu uba wazibye. Sha ubu koko mwana yanjye. Wewe yo uze bite? Esa sheri se man sha baranyibye man. Ako se man uwo mujira waba barateye muri zino quartier yashatse ubwo ni ubuhe man? Man sha nari hasi nyine hanze udukweto tw'umweru twa Air Force. Udukweto? Tw'umweru twa Air Force bahita badutwara ngiye kuzanira amazi mani ngo ntucafuze. Udukweto twa Air Force? N'umweru, Air Force z'umweru mani. Suzi cya kibandi cyo mu mujyi Ngarama. Kimwe se cy'urusatsi rukaraza ukuntu nyine. Cya kintu kigira igisitari cyishwe n'amamogi n'itabi. Umwe w'itabi bya dani. Icyo ngicyo mpuye nacyo umva ako mani. Ahubwo ni njyewe wowe wishe mani ngo ndazikwibye mani. Nari ngiye kuzigura ako ni kuko nyine muhaye demire arayanga muhaye ikisekisi arayemeye nuko nyine nanjye nta mafaranga nari mfite mpita mupoweshereza ariko mani bibaye ngombwa ukavuduka uno muhanda. Ntabwo cyari cyarenga igira ahubwo ubu ngubu utari wakagifatiranye kitari cyanazibonera n'abakiriya. Nese bro, ubundi ko mbisi ko turi amaniga mwana, waretse tugafatanya nyine tukajya tukamufata, wenda tukamukubita mwana, ndi bugura akantu. Kandi ndabizi neza ari gutembera muri uno muhanda, nta nubwo ararenga kano gahanda. Ingo se umva, ubwo rero twirukanke nyine tujye kureba mani niba twamubona. Umva tugende ino, nta nubwo aranarenga uno muhanda, twirukanke cyane. Mwana nabuze n'udukweto two twamba utungutu, ndaza kutugurisha n'ubundi ni bwabo he. Jebana iki n'iki utamucaho n'uyu nguyu. Kareka mwana. N'uyu nanereye bora y'udukweto mwana. N'uyu nguyu muye nawe gutya pira zifite uzishyize he? Inkweto se mani udukweto twanjye. Reka. Ako se bro. Yo, ase ko mbisi ko turi amaniga mwana, wankora ibyo bintu. No. Wanera bro. Wambonye mwana, wambonye. Aya mwana. Mwana ibyo bintu mujye mubigabanya. Ako ubundi washisho no kumwikinga. Ko yarari kungurisha izi ngizi nizo zawe. Reka ibyo ntabwo ibaye. Oya mwana, ino nkweto niyo yanjye bro. Mwana ino nkweto niyo yanjye. Kwa jina la Yesu mundebe uko urimo satani. Wewe utakwiba inanga Yeah!